Witurwa ineza n'uwo yayigiriye abagira Imana. Oya rwose uze, ahubwo wowe urumva icyumba cya mbere ni icyanjye n'umugore, icyumba cya kabiri ni icy'amasuka, ibijerekani, amapombo, ibiki byose, imiti y'inka byose, ku buryo atabona aho aryama. Uretse wumve kurambika k'umusaya byonyine. Ugira gute? Kurambika umusaya. Ikindi ni icy'umukozi yahiye nibuze ego mama, ahantu hasigaye ni mu gikoni, naho nibuze azaharambika, kandi naho ntabwo urana amasafuriya. Ubu wishyumbuye kitarangiye. Aha iminsi ni imitindi. Iki nacyo nakigize icy'abashyitsi. Nta nubwo wakwibuka ineza nakugiriye. Uze mbigenze gute koko? Muze uragira ngo nkore iki koko? Ese da ubu se nabuze uje yikoreye imitwaro umwana azarya? Ipura ye yonyine nabuze nzagaryohereza. Guturuka iki cyangwa cyose diri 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 n'akayonza. Iyo mbimenya ayo matiki simba nibuze naguzemo amakaye. Uze ibyo rero ngiye nkubeshye pe, nta ndabangwa iki n'iki mada. Use tu se ntubwire. Ngewe biro birananungura abashyitsi bagize n'atabazi rero bijye birananungura. Oya uyu musaza niwe wandeze nkingana nka kano kana. Mubimenye se. Oya muze rwose pe, si ukubyibagirwa, si ukubyibagirwa, ariko rwose ndibuka ineza wangiriye, kandi rwose sinanze kuyikwitura muze, sinanze kuyikwitura. Nese umwana azaza gusa nabwiye azaza abo ntabone wo gukorera ntuza kuko homework nagere gute ngaho namenye ibyo kurya, ngaho namenye aho kurara muze. Kandi rwose ibyo kurya rwose ntabyo byo koko ndumva ntaho wabona, ntabyo ntaho rwose ntako ntarigenje. Ibyo koko witurwa ineza n'uwo yayigiriye abagira Imana. Oya rwose muze, ahubwo wowe nibyo koko ugenda ubasasire uhe ibyo kurya. Oya ntaho turyama, ndumva inzu yashize ntaho turara, katurare tugende. Nana we sinakubwiye uzagereze babasasire muri saro muryame rwose mu gitondo muke rwose mufata mu gitondo bajya kugenda ubarebere 10,000 ubahereze by'agatike. Oya nana we wikivuna. Ubwo ndagiye rero, ubwo ndagiye nanjye gushaka kazi kwiga. Oroshye nuko pe. Oya rwose ntabwo wenda ndare mu nzira ariko ndagiye. Oya ariko rero si umva nyamugwa ku nzira ntibaze ngo ntabwo nabwo kuryama. Mwana we oroshye. Aha agahinda ntikitakagira mu, kandi dore ni mwebwe basanga muri mu mikoti nambe nabyo aho kugira ngo nihamo nambugwe n'uwo nabi. Aha yewe ariko mwaba mwari muri aho. Ntakuba.